Ubuzima bwo kubyuka saa moya za mu gitondo ukareba kuri telefone yawe birimo birajyamo mbere nk'iminota 10 cyangwa se 15 ugahita ujya muri dushe ugahita ukaraba. Imaze kuba wakaraba nta kindi kintu uri buhite ukora, urahita wisiga witegure nurangiza wambare uniform bitewe n'akazi ukora cyangwa se bigiye kuba wajyamo. Numara kwambara uniform urahita baguha ibyo kurya bya mu gitondo nimba ujya unabifata. Numara gufata ibyo kurya bya mu gitondo araba aricyo gihe cyo kugira ngo ugire mu modoka yawe cyangwa se nimba utayigira ujye gutega bisi, nimba nyine ugenda n'amaguru nanone uhita ugenda kugira bidakererwa. Birumvikana uraburi urasigarana n'amasaha kugigero kiri hejuru cyane. Nugera ku kazi uratangira gukora guhera saa 3 za mu gitondo ugeze saa 11 za nimugoroba. Mwayo masaha urabona mara diringa na bosi, numara kudiringa na bosi birumvika urabona mu kazi katoroshye, mbega hari bitagenda neza, hari byagenze neza, mbega haraba hari ibintu bitarangira. Nimba urimo urakora muri biro urabona mara diringa n'ama email atarangira cyangwa se urimo uradiringa n'ama raporo atarangira. Nimba ukora nanone atari muri biro birumvikana urabona mu kazi nyine nako katoroshye kandi katarangira. Ngire saa 11 nizigera ujye wafata umwanzuro uvuge neza kugomba kuba wataha. Ukora mu biro urabura maradiringa n'aba intern cyangwa se n'abakozi bashya barimo baragenda baza kugira ngo umenye neza ko akazi karimo karakorwa kataza kuba kapfa cyangwa se ngo kangirike, bivuze ko byarangira. So wari kugenza nyine nta kindi kintu urimo uratekereza uretse gutekereza akazi ka boss wawe. Ikintu urivuze kuba wakora bitagenze neza urashaka uburyo urivuze kuba wabisha boss wawe kugira ngo boss wawe atarakara, mbega ube busy rimwe na rimwe utanari busy kugira ngo boss wawe amenye neza kuri mu kazi. Ngire kwiga gusekera umuntu wese uhaye ikiganza uje muri company cyangwa uje mu kazi kawe. Gerageze gukorera ku masaha cyangwa se ku minota mwahanye n'abakiri cyangwa se nabo mukorana kugira ngo ibintu bibe birangiye. Rimwe na rimwe uratangira kuvugana n'umutwe wawe cyangwa se ibitekerezo byawe ubaza ati ese ibi bintu ndimo ndabizi ntabwo ndimo natakaza igihe cyanjye cy'ubusa, ese ko numva nduha kandi umushahara wanjye ari mutoya. Urabitekereze ko nanone ntabwo uri bitekereze by'igihe kirekire kuko nujya kubitekereza boss warahita guhamagara. Bya bindi watekereza gubireke ujye mu kazi ka boss. Numara kuva mu kazi ka boss ni hasigara amasaha abiri cyangwa se isaha imwe kugira ngo utahe, uratangira kureba ku masaha uvuga ati hasigaye iminota ibiri, hasigaye umwe, amasaha nagera urahita utaha. Nureba ku isaha amasaha ageze urahita useka rwose, wow akazi kararangiye uyu munsi ndayacyuye. Uhita usubira mu modoka utahe iwawe mu rugo. Ugera mu rugo rwose nta kindi kindi uribuze kuba ukora, uratangira kwisanisha n'abana, mukine, ufashe umugore wawe uturimo, unateke, nurangiza urebe filime cyangwa se urebe ibindi biganiro bitewe n'ibintu ukunda. Nanone urabireba nk'iminota 30, 40 uhita usinzira kubera kuzaba wananiwe. Numara kuba wakora ibyo ngibyo umaze kureba izo filime, iyindi show iyo ari yo yose cyangwa se ikiganiro cy'isi n'abantu, biraba birangiye uhita ujya kuryama, umunsi uraba urubaye. Bikana uribuze kuba waryama saa 4 cyangwa se saa 3 hafi aho ngaho. Aho nticyagiye nta kandi kazi ufite ku ruhande, aho nicyagiye ufite akazi ka boss gusa, nta bindi bindi ufite urimo uradiringa nabyo. Ufite kandi kazi biriyuze kwa bya bindi chapitre bya bikindi kiganiro, ariko reka tudiringe n'abandi bafite akazi ka boss gusa badafite kandi kazi ko ku ruhande. Witegereza iyo lifestyle urimo uragenda ubamo buri munsi, ibyo bintu ngubwiye byisubiramo byisubiramo byisubiramo, ntabwo urimo urashaka ubuzima ahubwo urimo urashaka urupfu. Nimba uri mu bantu bakora ibyo bintu, reka nkubaze ikibazo kimwe. Hagize umuntu uza akagutunga imbunda ku mutwe wawe cyangwa se akagutunga ikindi gikoresho ubona neza ko kibita kikwahuranya ugahita ushiramo umwuka, akakubaza ati urahitamo amafaranga cyangwa se urahitamo ubuzima, wahitamo iki? I'm very sure neza ko wahitamo ubuzima, ariko ikintu kibabaje nawe ubwawe ntabwo uzi agaciro k'ubuzima, ubwica buri munsi. Uko niko abantu bose babaho bavuga, babaho bavuga ati turashaka ubuzima bwacu, turimo turashaka amafaranga, ariko nanone ayo mafaranga ntagomba kwangiza uburyo tubayeho. Ariko mu by'ukuri wakitegereza ugasanga bwa buzima nakubwiye nibwo buzima wiberamo nyine gusa, birumvikana ubuzima wamaze kubwangiza. Ibi nibyo tugiye kuba twarebera hamwe mu gitabo bita Your Money or Your Life, amafaranga yawe cyangwa se ubuzima bwawe. Iki ni gitabo cyanditswe bita Vicki Robin n'umugabo bita Joel Dominguez. Iki gitabo ni cy'imyaka myinshi ishize, benshi cyane mukurikiranye iki kiganiro mwari mutaranavuka, kubera ko iki gitabo cyanditswe 1992. Birumvikana ubu ngubu iki gitabo gishobora kuba kimaze imyaka 32 kibayeho, ariko n'ubu kiracyari kimwe mu gitabo ushobora kuba wasoma kikaguhindurira ubuzima. Icyo tugiye kuba twakifashisha mu cyegeranyo cy'uyu munsi, njyewe ugutegura ndetse nkanakugezaho ibiganiro by'isi n'abantu n'ibyegeranyo byose, ndi Oliver Harregra. Njye gutegura nkanakugezaho mumaze kubimenyera. Ntibagire gukanda subscribe kugira tujye tubana mu biganiro nk'ibi ngibi nkugezaho buri munsi by'ubusesenguzi bwimbitse, yaba mu buzima, yaba ku kintu bita amafaranga. Aho hantu mba nahabaye, murakaza neza. Isamani nagerageje gukora kuri iki gitabo iraza kukwigisha uburyo wabonamo ubuzima mu buryo butandukanye cyangwa se mu buryo wabutekerezaga, utangire kubona ibintu mu isura ya nyayo cyangwa se mu isura y'ibyo bintu bikwiye kuba byabonwamo. Iyi samari cyangwa se iki kiganiro numara ko wacyumva umaze kugisobanukirwa, umaze kukigeza ku musozo, utangira kubaho bwa buzima, aho umuntu azajya kubwira ati hagati y'amafaranga cyangwa se ubuzima
uzahita umubwira ati icyo ntabwo ari cyo kibazo wakabaye umbaza kubera ko uzaba amaze gusobanukirwa neza iby'ingenzi ukeneye kugira ngo ubeho umvikane uzahita umuseka cyane umubwira ati wimbaza ibibazo by'abana ndabikeneye byombi somo rya mbere ugomba kuba wakiga ndetse ugasobanukirwa mu buzima bwawe ugomba kumenya ibiguhagije you enough mega ibyuzi biguhagije cyangwa decide your own enough mega igihumba neza kare byo biguhagije kuba ubifite cyo kintu kabukizi angane yo tugomba kuba twatangirira wumve neza kandi ukurugutura amatwi neza wumve witonze angane ugomba kuba wamenyera gukwiye ibigukwiye ntabwo ari umurengera cyane kwiye bishobora kuba ari bike ariko nanone biguhagije ariko nanone ibyo ufite ari byanyabyo kandi bigukorera akazi Mubwo neza ko wishimiye nimba mu buzima urimo utarigeze wigomenya ibiguhagije ndakubwiza ukuri ntabwo uzigera wishima ntabwo uzigera wishimira ibyawe kubera ko ntabwo uzi nyine ibiguhagije uzahora muri dilemma uzahora wirukanka ku mafaranga uri ndupfa utaramenya amafaranga yawe yaguhaze cyangwa utarishimira ubuzima bwawe ubushakashatsi bwakozwe 1980 burasupportinga cyane ipowe ntibashije kuba nakubwira haruguru ngo umenye ibiguhagije ereza nk'ubu ngubu urimo uraparticipa cyangwa se urimo urakora kuri buri kintu cyose kiri buze kuba cyaguha income cyangwa se amafaranga kuva neza ko bizagushimisha ariko uzabona amafaranga ava ahantu hatanu hatandukanye gahono notekereza ha handi hose uko ari hatanu hagenda hagwa income kavuga ati aha hantu nimara kuba nashinga business eshanu wenda nzishima icyo gihe ubuzima bwanjye buzaba buri ku murongo wa nyawo hanyuma wamara kugira za business eshanu kanibagirwa neza ko wihaye ya ntego ati nukubera iki suku utayigezeho wayigezeho wakabaye warishimye ariko nanone wirengagije ikintu bita kwishima kubera iki kintu cya mbere hahandi hose hava amafaranga haba hari ibibazo nimufite business eshanu byange bikuwe ntabwo izo business zose zizakubyarira umusaruro hari umunsi bizapfa hari umunsi bizaguha inyungu hari umunsi bizemera hari umunsi bizanga birumvikana niyo si ya business bamwe iyo si bizakugora cyane kwishima mbega uzajya uhora nyine uri mu radiringa nibyo ngibyo wakoze ubushakashatsi ku kintu bita amafaranga n'ibyishimo yasobanukiwe neza amenya neza ko buriya amafaranga menshi atari yo agarantinga cyangwa se kugira ibintu byinshi biguha amafaranga atari byo biri buze ko byavuga ati uri buze ko wagira ibyishimo byinshi cyane kuruta wa wundi utayafite oya Ibyishimo n'amafaranga ni ibintu bibiri bitandukanye. Ubushakashatsi bwerekana neza ko buriya uko amafaranga agenda atumbagira cyangwa se kuva ku rwego rumwe rw'amafaranga ugera ku rundi, uburyo bwo kwishima cyangwa se bigushimisha byo bigenda bimanuka bikajya hasi. Amafaranga yazamuka. Ariko nanone ibyo biba ku muntu utarabashije kuba yabibalansinga kandi benshi niho bisanga kuko buriya amafaranga bigusaba kuyakorera ukaba umucakara wayo. Iyo utamenye gukoresha aya mafaranga nayo aragukoresha koko. Mugakoreshanya ukayakoresha nayo akagukoresha. Ariko iyo amaze gusobanukirwa uburyo ukoresha amafaranga yatagukoresha icyo gihe ugira ibyishimo n'aya mafaranga ukayaryoherwa benshi rero nibyo byabananiye ushobora kuvuga ati ningira amahirwe nkabona amafaranga zatangira kwita ku myambarire yanjye kubera ko icyo gihe nzaba mfite amafaranga yewe rwose bigakunda ariko nanone ndakubwiza ukuri ko buriya numara kugira amafaranga ntabwo uzigera wishimira imyambarire uvuga ati nicyo gihe cyo kwambara kubera ko icyo gihe uzaba ufite byinshi cyane bigukostinga kandi bigufitiye umumaro kuruta kwambara Niwitegereza neza ukareba uzabona bakire batajya barwana n'ibintu byo kwambara barabirekeye nyina bagomba kuba babyambara cyangwa se bagomba kuba babyitaho bakire bafite ibindi bitaho byo niki kikwereka neza ko iyo ukize mitekereze yose ita yicurika kuruta uko wabitekerezaga ko nukira uzabumeze rero iyo ibyo bintu birimo birarwana bizamuka cyangwa se ubutunzi bwawe burimo burazamuka bukagira hejuru hahandi ubona neza ko wakora utakora hari ibyo uribuze kuba wabona cyangwa se hari ibiribuze kuba byakinjira araho bigera bikaba enough bikaba bihagije uri bihagije ntabwo wabivuze gugomba kurekera oya ugomba gutumbagirwa ukomeza ukagira ariko nanone ukamenye neza ko wagezaho ibintu bihagije icyo ukakimenya byibuze ukibuka neza ko ibyo warwaniraga nabyo wabigezeho icyo gihe uzatangira kwiga kubaho nyine ubuzima wabyishimiye ariko nanone mu gihe wabimenye ariko benshi bagera aho ngaho kubona ibihagije ibabimenye bagakomeza barwana no kugira ngo babone ibindi birenze Ujye wibuka neza ko buriya ntabwo abantu bose bazashimishwa no kugenda muri Rolls Royce ntabwo bazashimishwa no kwambara imyenda ya Gucci ntabwo bazashimishwa n'ibigushimisha ubona neza ko bigushimisha oya ugomba kubahira abantu amahitamo yabo kubera ko nibyo bibahagije nyine kandi ko kugasanga bishimi ibyo bibahagije kuruta wowe nagenda muri za Rolls Royce cyangwa za modoka zinza ariko nanone utazi ibihagije bigomba kuba byagushimisha ushobora kubukeneye Chris Brown kugira ngo wumve neza ko warebye umuhanzi cyangwa se wishimiye umuhanzi hakaba hari undi ukeneye Bruce Melody kugira ngo yumve neza ko yabaye umuhanzi cyangwa se akaba ari undi ukeneye umuhanzi wo hasi cyane rwose kugira ngo yumve neza ko yishimye kandi ibyishimo bye yabigejeje ku ndunduro utaramenye ibirimo birajyamo mbere ibyishimo birindane muri wowe ariko se
uzaho warebera ibyo byishimo cyangwa se ukufite ibyo byishimo n'ikintu ugomba kwigana none ukakimenya nacyo. Topic ya kabiri tugiye kuba twaganiraho iravuga ati fata amafaranga winjiza wose income yawe uyikompare cyane n'ubutunzi bwawe. Bintu numara kubimenya urahita ugira kimwe usobanukirwa. Tisobanukirwa ikigomba kujyamo mbere n'ikitagomba kuba byajyamo mbere. Iki nicyo gihe cyanya cyo kugira ngo wiyunge na hashize hawe. Hashize hawe ntakomeze kukubangamira. Hashize hawe ntakomeze kuba hakubera imbogamizi. Ibi ntabwo ari ukuvuga ati ugenda hashize ibitaragenze neza wongiriwe mw'ibyo bintu. Oya ntabwo ari ibyo ngibyo. Iki nicyo gihe kugira ngo urebe amafaranga wabonaga kera cyane hashize. Numara kubona amafaranga wabonaga nawe ubwawe usubire ahashize utangire wige kubaho ubuzima bumeze nka bwa bundi bwa hashize cyangwa se ujya kwegera bwa bundi bwa hashize ari kugira ibyo wongera ariko still uri muri lifestyle imwe niya hashize. Rekaze nkubwira impamvu ugomba kubigenza gutyo. Ibintu bibiri ugomba kuba wamenya, ugomba kumenya amafaranga winjije mu buzima bwawe bwose tutarumanye ne yose hamwe. Akumva ati ese nabona gute amafaranga nakoresheje igihe cyanjye cyose cyashize. Biroroshye cyane nimba ukoresha telefone cyangwa se ukoresha smartphone tangira ugende urebe record z'ibihe byose wagiye unyuramo. Buriya nureba record yo mu mwaka umwe cyangwa se imyaka ibiri birahita bitwigaringa ibintu byose wanyuze mu mwaka amafaranga wa spendinze uyandike byange bikunde buriya biribuze kuba byaguha 70% cyangwa se 80% ya accurate information cyangwa se information ya nyayo nyine ku mafaranga wa spending agicyo gihe. Murako wabimbona gutyo urahita ugenda muri database z'igihugu cyangwa se ahandi hose nimba warakuraga business ugenda urebe ati mu mwaka igihe n'iki n'iki twakwishyuraga imisoro ingana gute twa spendinga gute nimba uri muri business. Ibyo bintu bihita bigukururira ndetse bihita bigusura igaragara y'amafaranga winjije mu myaka ishize cyangwa se mu mwaka runaka. Icyo kabiri ugomba kuba wakora ni uguhita ukarikira your net worth, uguhita ukarikira amafaranga ufite ubu ngubu cyangwa se amafaranga winjije nayo ufite ubu ngubu. Nurangiza uhita ufata amafaranga yawe ukuremo amadeni yose wagiye ufata cyangwa se amadeni ufite muri iyi minsi. Kwibaza ati net worth ndibuze kuba nayibona gute? Biroroshye cyane uri bufate asset ukuremo liability. Asset ijyanye cyane na cash amafaranga ufite bonds ama stock saving liquid nyine na amafaranga ufite mu biganza bya nubimara byose kubibona ukabona nyine amafaranga ufite bito yateranya ukuremo amadeni yose ufite ibintu byose bigucostinga bega liabilities yose ayivi kagera ubikuremo. Numara kubikuramo ukavuga ati okay nimba kuri banki ufite wenda miliyoni 10 amadeni nkaba mfite wenda yangana naya naya n'imitungo yanjye yose bari tuvuga ati njewe mpagaze imitungo iyi niyi niyi wikumba kibari by'abakire nawe ukora akazi gaciriritse cyangwa se nakazi ufite ufate ibyo ufite ubiteranye ukuremo urebe ubutunzi uhagaze. Ibi birahita bigufasha iki? Ibi birahita biguha isura ya nyacyo cyangwa se umurongo wa nyawe wagakwiye kubugenderaho kubera ko nibitegereza benshi babaho mu buzima ariko nanone badafite purpose badafite intego badafite icyerekezo. Ibi byose biva mu kutamenya ibyo ufite n'ibyo watakaje cyangwa se n'ibyo utakaza nicyo gituma ubaho ubuzima budafite intego. Ariko numara kukora ibyo ngibyo rahita umenya ati uziko hagaze wenda 200,000 kandi wabonaga ufite miliyoni 5 kuri account ariko wakoramo amadeni yose ufite ugasanga uhagaze 200,000 nibyo amafaranga ufite mu buzima bwawe wishyuye amadeni yose wasigara uhagaze 200,000 tekereza icyo kintu. Icyo kintu numara kukimenya urahita umenya neza ko hari amakosa wakoze utangire gutekereza uburyo za miliyoni 5 ugomba kuzongeraho izindi 5 ariko nanone zo zawe zidafite amadeni cyangwa se zidafite ibindi bibazo byo ku ruhande. Ibi ngibi birahita bigutandukanya kuba wa muntu ubaho ubuzima budafite icyerekezo kwa kundi ubona udufaranga duke yukumva watindijwe no kuturya kwa kundi ubona udufaranga ukumva neza nyine twatinze mu mufuka. Oya iyo umaze kubona amafaranga uhagaze uhita uvuga ati ariko se ku myaka yanjye uba hazaza hanjye nahahe. Buriya ubukungu burashoboka cyane ko bwahinduka mu gihe gitoya ariko nanone buhindukira wa muntu wamaze igihe kinini agerageza kuba yabuhindura. Ntabwo ubukungu buzigera buhindukira wa muntu utarigera ugerageza cyangwa se ngo akiremo imbaraga mu kubihindura. Hita wiha amahirwe yo gufata imyanzuro y'ejo hawe hazaza urufaranga rwawe umenye neza icyo ugomba kurukoresha n'icyo utagomba kurukoresha. Birahita bigukanura ndetse umenye neza ko ufite amafaranga mu biganza byawe kubera ko nimushobora gukorera miliyoni 5 cyangwa se 500,000 yewe 100 ukabibona. Birumvikana ushobora gukoresha izindi mbaraga cyangwa ugakoresha ubundi bwenge bunezi bwo gukoresha y'amafaranga kikuba kabiri cyangwa se gatatu. Icyo gihe aba ari motivation ya nyayo ubugiye kuba wagenderaho. Ikintu cya gatatu nimba ukora akazi cyangwa se nimba ukora muri company hari ikintu cy'ingenzi ugomba kuba wamenya. Ugomba gukalculating ukamenya ati isaha yanjye ibihagaza ya mafaranga. Iki kintu abantu benshi ntabwo bakitaho barigenda bagakora nyine bagakora ugakorera mu kintu cy'ikiyuka gusa nyine akutazi amafaranga ukorera ku isaha
cyo giye ngo utangiye utekereza wibaza ati ese ubundi akazi ni iki, what is work, akazi ni iki gisobanuro cyanyacyo cy'akazi ni ikihe, akazi ni iki kurikije umwe economist bita Robert Tobaridi aravuga ati buriya definition cyangwa se gisobanuro cy'akazi, kazi ni ikintu abantu bataba bashaka kuba bakora. Ariko hano nicyo kintu badashaka kuba bakora kikaba gifite amafaranga nkaho ari reward, nkaho ari gihembo cyo kuba wakoze ako kazi udashaka gukora. Amafaranga niyo aza nyine nk'agashimwe kava muri bya bikorwa kuza utabishaka, ariko hano ukabikora neza ubirashoboka wowe ko igisobanuro cy'akazi atari definition cyangwa atari ari amagambo kubwiye. Ariko se ibaze nawe nimba utabitekereza nk'iriya definition mvuze byibuze ufite business uri muri araninga, n'uso ufite business uri muri akora yawe ku giti cyawe. Nimba ntawe ufite urimo uraraninga uri muri irengagiza ubwo n'ubuswa bukomeye cyane. Nimba uba neza ko akazi ari ikintu wishimiye kuba wakora kandi ukaryoherwa n'umushahara n'ushaka utekereze kabiri. Kubera ko uyu mugabo bita Robert Tobaridi yaravuze ati iyo niyo definition ya nyayo y'umuntu urimo urakora akazi ariko afite ejo hazaza, afite ikindi kindi arimo arapangira arajya gukora ariko yabona atishimiye ka kazi, ariko yabona agakore kugira ngo yishyurwe agira yabona ajye gukoresha mu byiwe. Uwo nguwo niwe twavuga neza ko iyo definition ireba, ariko yabona nimba udatekereza nk'uwo nguwo iyo definition cyangwa se icyo gisobanuro ntikikureba ntunakitoreka dukomeze ibindi. Umuntu waryohewe n'akazi kintu abayumva kineye ni ukwishyurwa umushahara wiwe, akazi kiwe kakagira security ku buryo yumva neza ko atazirukanwa biraho nyine ngo ashushubikanwe, akazi kiwe kagahora ari kamwe nyine kisubiramo ibyo yakoze ja bisubiramo umwaka ugashira imyaka ibiri imyaka itatu igashira kandi yishyurwa amafaranga. Tegereza buriya akazi kaba karimo ibice bibiri, igice cya mbere ni financial function cyangwa se ibintu bijyanye n'amafaranga nyine, ibintu bijyanye no guhembwa kugira akazi nyine batazigira bakwirukana ibintu nk'ibyo ngibyo. Hakaba hari ikindi gice cya kabiri, icyo gice ni ikintu bita personal function. Your personal function ni bya bindi ushyira kuri table, ni kwa kundi ukonvisinga abakiriya nimba ukora muri marketing ni ya service nyine uri muri habantu kugira ngo ya mafaranga azaje kwa boss, boss nawe azagira ikintu kimwe cyangwa ikindi ari buze ko yakwishyura icyo twita umushahara. Ikintu kingenzi ndetse gishamaje aho hantu nuko buriya ikintu cyakabaye kikumarira umwanya ni ikintu bita personal function, ukakireferaho cyane kuruta kiriya cya mbere bita financial function. I personal function kizagufasha niki? Izagufasha ikintu bita menya uburyo uinteractinga n'abantu, kumenya uburyo amafaranga yinjira, kumenya uburyo ukonvisinga abantu bagaguha amafaranga. Ikintu kibabaje buriya abantu uburyo abakire badufasha amatwi nitwe tubinjiriza amafaranga, nitwe dutuma babona ya mafaranga bakeneye menshi, ariko nanone tukayabashyira dutekereza uburyo ya mafaranga tubashyira twayakoresha mu nyungu zacu cyangwa se kwatuma ya mafaranga aza mu mifuka yacu kugira ngo tuyabone tuyahaba bose. Akenshi cyane dufite inzitwazo nyinshi nyine zituma tudakora ibyo bintu, yarashoye mbega nyine afite amafaranga menshi, kandi ukiyibageza neza ko nawe kugira ngo ayabone yahereye hasi. Buriya abakire benshi aho bava bakagira ubusanga nabo barakubiswe kera, icyaba ari ikimenyetso cyanyacyo kikwereka ko icyo watayeho umwanya cyangwa se icyo washyizeho umutima gishobora kuba cyakunda, ariko nanone ntabwo abantu dushaka kuba twabibona kandi mu by'ukuri ni ibintu by'ingenzi. Abantu rero benshi bafocusing kuri financial function, ikintu bita ni ukwishyurirwa akazi wakoze, bikaba birarangiye mbega nyine akazi kakaba ari ako kwishyurirwa akazi wakoze. Hari ibanga rimwe ngiye kuba nakumenera buriya, muzajya ubona umuntu mu gitondo uhora ubyuka ajya ku kazi k'abandi yambaye amakoti agenda mu modoka z'akazi, ibintu nk'ibyo nyine ubona ari mu kazi k'abandi, uriya muntu ntukajya umwitegaho amafaranga menshi. Oya, ntuzigere ukora iryo kosa. Amafaranga menshi uzayitege kuri wa wundi wo muri karitsiye uhora wambaye ibintu utamenya, uhora uri mu madiru ujya kurangura usaka gurisha, mbega ubona ari umuntu nyine ukora ibintu ubona neza nyine utazi ibyabyo, kumubona mu ikoti, kumubona mu modoka, mbega nyine afite n'akamodoka ke akoresha muri business ariko ntigasamaje, uriya muntu aba ari uzitega amafaranga kuruta wa wundi uhora wambaye amakoti ujya mu kazi. Ibi rero birahurira he na kiriya kintu nakubwiye ati cyo kuvuga ati ujye ukarikira amafaranga winjiza ku isaha? Ibingibi bizahita bikwereka agaciro kawe, bizahita bikwereka agaciro kawe. Buriya hari ukuntu ubona ukorera amafaranga menshi ariko nanone ukibagiza expense n'amafaranga ukorera buri saha. Birumvikana niba ukorera ibihumbi ijana ugenda ukube n'amasaha 24 bebe amafaranga ukorera ku isaha, isoni zirakwica. Ni ibintu byoroshye cyane we kwigora. Birumvikana nimba uhembwa ibihumbi wenda 30, reka mfate 30 kugira ngo tworoshye ibintu nyine, imibare ntizikomera cyane. Ibintu byoroshye cyane reka dufate uhembwa ibihumbi 30 ku kwezi ukora iminsi 30, nuvuga ati mfasha amafaranga make kugira ngo imibare yorohe. Birumvikana ko buri munsi uhembwa amafaranga 1,000. Gano no ufata cya 1,000 uhembwa buri munsi, buri munsi ukora amasaha wenda 10 ku munsi, tuvuga umunsi ugira amasaha 24 we ukuramo amasaha 10. Birumvikana ko buri saha imwe ukorera amafaranga 100 yonyine. Gaho tekereza ibyo bintu, nanone ikibabaje mu bantu babahembwa ibyo 1,030
ubusanga bakora akazi kenshi cyane karenze n'amafaranga bahemberwa cyangwa se ugasanga amafaranga binjiriza mu bosi babo arenze kure ayo ngayo. Imaze gukarikira rero ayo mafaranga ukorera buri saha nibwo ituvuga ati kumbe naka gaciro kanje isa yanjye ibifite agaciro k'amafaranga ijana kandi bosi we muri saha nakira amafaranga ageze mu bihumbi magana. Ugize itumuka ku maso umenye neza icyo ugomba gukora. Isomo rya kane ugomba kwiga kuri iki gitabo bita amafaranga cyangwa se ubuzima. Buri agaciro k'amafaranga ntabwo ari amadolari, agaciro k'amafaranga ntabwo ari amayero, agaciro k'amafaranga ntabwo ari amafaranga y'amanyarwanda, agaciro k'amafaranga ntabwo ari amafaranga y'amarundi cyangwa se amazambia oya. Agaciro k'amafaranga ni imbaraga n'igihe cyawe. Ibyo bintu bishyire mu mutwe. Bivuze gutya, iyo wafashe akazi cyangwa se waryohewe n'akazi, there is no returning back. Urahitamo gukora akazi cyangwa se ukene. Ni ibintu byoroshye gusobanura, birumvikana. Nimba wumva neza ko ushaka amafaranga, urabyuka ujye gukora akazi, waba ukorera abandi cyangwa se waba wikorera. Icy'ingenzi ni uko ugomba kumenya icyo ukeneye, hanyuma ukagenda ukagikora nyine kugira ngo ubone amafaranga. Birumvikana, icyo urimo uratanga na amafaranga n'igihe cyawe cyangwa se cya gihe cyawe ukiryamemo. Nukiryamamo egare kutabona amafaranga, nanone nta kintu ikintu uzashyira ku meza. Urabona urimo urarwana n'iki? Urarwana n'ibitotsi, mbega nyine n'ibindi bintu no gusabiriza bakoze. Ibyo nta nubwo twabitinda kwikomereza. Icyo gihe uba uri umunebwe kumva neza ko utagomba gukora. Wibuke neza icyo ndimo ndakubwira, ndi kukubwira ukuri k'ubuzima bukuri aha hanze, ntabwo ndimo ndakubwira ibindi bindi. Unyumve neza, witonze, utitiranye ibintu. Igise kinini noneho kinatangaje cyane buriya, ukugenda ucuruza amasaha yawe amafaranga menshi, ni nako expenses zigenda ziba nyinshi. Birumvikana nimba uri umukozi wishyurwa ibihumbi magana inani, magana atanu, magana cyenda, birumvikana nawe expenses zawe zigomba kuba zajya hejuru. Aho niho bitandukaniye cyane buriya n'abantu bikorera cyangwa se n'ababusinessman ba nyiri business. Ntabwo ari ukubabitekereza, uko amafaranga agenda yiyongera boho ubona nyine imibereho yabo bayijyana gake, bajyana gake. Ntabwo birukanka barashinga oya. Buriya kugira ngo ubone umu businessman yafashe umwanzuro wo kugura imodoka igezweho latest ya India danje, ujye umenya neza ko igikapu cye cyuzuye afite ifaranga nyine riseriye. Bitandukanye cyane n'abafunctionnaire. Abafunctionnaire ni abantu bakora akazi. Bariya abantu iyo abonye amafaranga wenda miliyoni umunani, miliyoni cumi n'eshanu from nowhere, ahita agura imodoka cyangwa se agafata kredi. Ntibigutangaze ko ya modoka yiguze nta yandi mafaranga yizigamye afite. Oya, ni ukugira ngo agaragare neza nyine tu. Iryo ni ryo tandukaniro riri hagati y'imitekerereze y'umufunctionnaire n'umuntu wikorera. Mujye ujye gutakaza urufaranga rwawe kuri buri kintu cyose, ujye wibaza uti ese kuko iki kintu ngiye guta amafaranga kiri ngombwa kuba nagita amafaranga? Mbega ibi bintu ngiye gukora bi necessary cyangwa ni ukugendera mu mujyo? Ntazi iyo ndimo ndajyamo, bega ndimo ndagendera nyine mu gicu, ntazi iyo ndimo nderekera. Icyakabiri uzajye wibaza ati ese imbaraga zanjye natakaje ukwezi kose namaze amajoro naraye ngenda, nagakwiye kuba mfata amafaranga nakuye muri bya bintu bya nyata kuri ibi bintu koko? Biro necessary ibi bintu koko nkwiye kuba nabikora? Ikindi cya gatatu tugomba kwibaza, ugiye guspending amafaranga yawe, ujye wibaza ati ese koko ibi bintu ndimo ndakora bizatuma byibuze nsezera akazi kanjye kwikora nyine ngira ubundi buzima butandukanye n'ubw'akazi ndimo ndakora, cyangwa se nanone ndimo ndata igihe cyanjye n'umwanya wanjye ku bintu nakabaye ntaho igihe? Isomo rya gatanu ugomba kuba wakiga mu bintu bijyanye n'ubuzima cyangwa se uhitemo ubuzima cyangwa se amafaranga ni ukurema cyangwa se ugacreatable y'amafaranga winjiza n'ayandi usohora, income na expense. Ibyo bintu bibiri ukagira table yabyo nyine ifite uburyo ibitandukanyamo. Ikintu cyo kumenya amafaranga usohora n'ikintu cyo kumenya amafaranga winjiza, ibi ni ibintu abantu benshi batitaho, none especially b'abajene. Icyo babona ni ukubona babonye amafaranga bakayacira mu nda akarangira, ariko mu by'ukuri ntibatekereza ati ese amafaranga ninjije nansoye nayahe. Iyo wagize ubwenge rero ugakrea ako gacati ko kuvuga ati ukwezi ndimo ndijiza amafaranga ya naya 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 kandi ndimo ndasohora, ukandika expenses zose ukabikora ukwezi kumwe. Ikundi kwezi ndakubwiza ukuri, umenye neza icyo ugomba gukora n'igihe ugomba kugikorera. Buri rufaranga rwose rw'u Rwanda winjiza na buri rufaranga rwose ugiye gusohora, haba mu Rwanda cyangwa se urufaranga rwo hanze cyangwa se Zambia, Amerika, aho uri hose, n'abadiaspora ndabemera cyane, n'abantu muri za Australia hose, ni ibintu by'ingenzi cyane buriya kubara ati atansi y'ikintu cyanza nyine hano ni ugushaka sene, ushaka amafaranga. Ni nayo mpamvu buri rufaranga rwose ngomba gukoresha ngomba kurwandika. Ubu buryo bwo kwandika buri rufaranga rwose winjije, hari ibintu bibiri bishobora kuba byagufasha kuba wabukoresha neza kandi bugakomeza kukubyarira umusaruro. Uburyo bwa mbere
no gutangira ukandika nyine ukandika ibyo bintu byose kuba wakoresha uburyo bwa kabiri no gukomeza ukora ibyo bintu ukomeza ubigerageza byanga wongera byanga bongera byanga wongera paka bya bintu bigeze kuri revo nyine umva neza ko bishimiye ko byakabaye bigeraho ugiye wibuka neza ko buriya urugendo rwa mayiro nyinshi cyane cyangwa se rwa metero nyinshi cyane rutangirwa n'ikirenge kimwe cyangwa se gutera intambwe ya mbere ugerageze nyine kwegera ubukungu ugerageza kwegera ibyo urimo urashaka kugeraho ariko nanone ugera ku cyerekezo cyangwa kuri destination yawe mu gihe ya ntambwe imwe wateye bibuze ko yakurikirwa n'izindi ntambwe nyinshi cyane ntambwe hafi utana bari amamiliyoni n'amamiliyoni icyo gihe nibwo tuvuga ngo ngiye kugera ku cyerekezo cyanjye cyangwa se ngiye kugera kuri destination yanjye kibazo abantu benshi bahura nacyo nuko ubusanga income zabo ziba ziri munsi cyane ya expense ugasanga expense ziri kure cyane ya income yawe icyo gihe nicyagiye uzajya usanga ukwezi kurarangiye ugasanga nanone ukwezi kurangiye uri mu madeni kandi ukabona amafaranga yose y'ukwezi nayo yarangiye icyo gihe uzahita umenya neza ko amafaranga spendinga ni menshi cyane arenze umushahara wanjye nta naho bihuriye iyo wamaze kumenya neza ko ari uko situation imeze uhita utangira gutekereza ubundi buryo ugomba kuba wakoresha kugira ngo byibuze ya gapu yikuremo ubundi igihe cyanya cyuvuga neza ko nta madeni ufite nige ubara amafaranga ufite kuri konti yawe ukwezi kurangiye ukabona amafaranga ni menshi cyane arimo ararenga cyane umushahara ariko mu gihe ubona neza ko umushahara wawe urangira ukagera no mu madeni icyo gihe expense cyangwa se ibyo utaha amafaranga ni byinshi cyane kuruta umushahara winjiza nanone witegereje ukareba ubusanga ikibazo kiri kuri wowe ubusanga ufite expense cyane zirenze cyane izo wakabaye ugira tekereza ibintu byose utaha amafaranga bigatuma ujya mu madeni kandi udatekereza ndetse wumva neza ko utishimiye ibyo bintu bihagarike urebe iby'ingenzi uvuga ati ikintu nubwo nagita amafaranga kirakwiriye kuba cyatabwa amafaranga hanyuma icyo kintu haba ari cyo nyine uta amafaranga bitari ibyo ngibyo uzakomeza kubaho spending ujugunya amafaranga ku bintu ubona neza ko utagakwiye kuba ujugunya amafaranga ku ibyo bintu mbega amafaranga yawe agende nyine ashira gake gake uzisanga uri muraririmba urwubonye buriya iyo uzi neza ko uhora iteka ryose mu madeni uhora mu madeni uhora mu madeni ugomba kuvuga ati okay ha excuse ngiye kurwana ku buryo aya madeni yose mfite nyishyura nimara kuba nayishyura nimara gukuramo amadeni yose ndasigara ndwana cyangwa se focusinga ku bindi bindi nyine kuko biragoye cyane ko wapanga kandi ubona neza ko hari amadeni menshi ugomba kuba wakishyura waba ujye wibaza impamvu bari abantu twita ngo ni ngo na bari abantu twita ngo bakunda amafaranga nta kibavo bakunda kuba bakira ni kubera ko amafaranga basohora bari make cyane buri ingona nubwo wayihidere cyangwa se kuri mwideni yitonda cyane buri rufaranga rwayo rwose kavuga ati oya attention ntabwo ribuze kuba byakunda ige nyine ikitondera buri mafaranga yose iri buze ko yatakaza birumvikana nyine nanone amafaranga iyo yakoze na yaragukunda nibwo uriya muntu ajya kureba kuri account ye agasanga account ze ziruzuye kandi afite ubushobozi bwo gukora buri kimwe cyose ashaka kimuteza imbere kuruta cyane wa wundi we ya spending na uko yiboneye ugomba kugira ikintu bita capital amafaranga we investing cyangwa se ushora ya mafaranga akorera andi pana ya mafaranga ugira ariko nanone ya spending atari buze kuba yakurura andi magenzi yayo ibyo ni ibintu by'ingenzi ugiye gutekereza kandi ukamenya ko iby'ingenzi cyane kandi bifite agaciro kuba wabyitaho ibyo wakora byose ubuzima wabo bamo bwose bukoroheye butakoroheye bukomeye budakomeye abari by'ingenzi cyane kumenya ndetse ugasobanukirwa amafaranga usora n'amafaranga utakaza n'amafaranga winjiza byose ukabimenya ukabishyira hamwe imaze kubishyira hamwe ujye watekereza ariko none icyo kintu nimba utakigiramo muri wowe biragoye cyane ko nawe nyine uzatera imbere uzajya urudiringa n'amadeni udiringa nyine n'ibintu ubona neza ko bikurenze ubushobozi kandi hari uburyo bumwe cyangwa se ubundi wakoresha yewe butanoroshye ariko nanone bukagarantinga intsinzi yawe ukamenya neza ko ibyo ukeneye nawe bishoboka ko wabigeraho ujye wita ku bintu by'ingenzi cyane kuruta ibindi ujye ureba ibintu uribuze kuba byakinjiza amafaranga mu mufuka wawe kuruta cyane kuri uribuze kuba wareba ibintu uribuze kuba byasohora amafaranga mu mufuka yawe ujye wibuka neza ko buriya ikintu guteza imbere ni cya kintu uba warakoreye ukiyuha icyuya rimwe na rimwe ukabona watanze ibitambo byinshi ibyo ni byo bintu nakubwira ku gitabo cy'uyu mugabo bita Vicki Robin na Joe Dominguez iki kintu wize ndetse umenyeye muri iki gitabo nimba hari icyo wigiyemo nicyo gihe ngo ubipratike ubishyire mu buzima bwawe bwa buri munsi hanyuma uhindure imibereho yawe kubera ko cyose wumvishe cyakaba kikubera inzira y'iterambere bitari ibyo ngibyo waba urimo urata umwanya wawe w'ubusa mu gihe wumva ibintu udakwiye kuba wakumva cyangwa se ibintu udakeneye kugira ngo witeze imbere ugomba kujya ushyira imbere inyungu zawe buri cyose ukora kikaba kiri mu murongo w'inyungu zawe ibyo bintu nubigenza gutyo bizafekta imibereho ndetse n'imiterere imbere yawe kubera ko buriya
icyo tubona n'icyo twakoreye icyo tubona n'icyo twize nyine kikadufasha kuba twabona ibyo ngibyo mugira ibihe byiza mugira imana muti bagiye kugira amafaranga mu mifuka yanyu byo gutegura nkana kugeza undi Oliver Regra n'ikiganiro cyo bakita isi n'abantu hasta la vista tubonane mu bindi biganiro biruze kwa byakurikira iki ngiki